umva ni ibintu biteye ubwoba biteye isoni n'agahinda nta umuntu wicaye mu bantu kuko ise twaramubwira tubwira ngo tumureke imbwa zimuriye ariko bigeze nyuma aje kubaza ko afite amakontara afite yaba yarahembwe yaba atarahembwe atangira kumva gushaka ibintu aho gushaka umuntu urebye nta rukundo ruhari ni ikibazo nta n'ubakirigana bisubiramo cyane kuko biteye isoni n'agahinda sinzi abanyarwanda tugira umuco nane cyo tubabaje ikindi gikomeye nuko twashatse isanduku n'abagashaka indi ukabona tugiye kubyara amasanduku abiri kandi nzi ko mu muco wa kinyarwanda kizira simbizi ni ikibazo cyabayeho ariko ni ibintu biteye isoni n'agahinda kumva abantu bacukura batiganya imva neneho igapfubikara idashyinguye nuko akaba ari amasanduku abiri ni ibintu biteye isoni n'agahinda ni amateka yanditswe ni mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda iminsi yari imaze kuba itatu rugeretse hagati y'ababyeyi babiri biturutse ku umwana wabo w'umuhungu witwa Ishimwe Clinton yaraje guhitanwa n'impanuka ku munsi wa kabiri bikaza kurangira basiganiye kuba bamushyingura nk'uko bisobanurwa n'umwe mu babyeyi ba nyakwigendera ari we Mushimiyimana Jeanne. Habayemo ikibazo cy'umubyeyi cyase kuko yarangwa afite impungenge ko twajya kumushyingura i Kigali mbasha kumworohereza nawe nta kibazo cyo gushyingura i Kigali turamujyana iwanyu hanyuma ariko umwana ashyingurwe mu cyubahiro imodoka irahari yo kumutwara ntabwo umwana wanjye agenda muri hirigisi ku zuba kandi dukoresha amasaha hafi umunani arabyanga byanze turitahira byari bihagaze gutyo nyine ashaka yuko twagira ngo yabanza kubona amafaranga y'umwana we ngo yaho yakoraga ngo akamenya na kontara yari yarasinye abanyira kampani bamubwira yuko nta kontara yari bwasinye kubera ko yari akiri mutoya nta n'umushahara bari bamufitiye ariko azaza bakaganira uko ikibazo kindi kizarangira arabyanga asiranse byo ubwo bamubwiye yuko tugomba kujyayo turi babiri ko ari twebwe umwana baruyeho nta wundi muntu abaruye bamwe mu baturage bari baje gutwara umurambo wa nyakwigendera nabo bagaragaza ko ibiri gukorwa n'uyu mugabo Nsabimana Emmanuel bitakagombye kuba byakorwa byo gushyira amafaranga imbere sekeye zimaze kuba ebyiri haje kuba kutumvikana hagati y'umugore n'umugabo uko batabana umugore yavuze ko umwana twamushyingura i Kigali umugana navuga tumwana tumushyingure Kayonza bigeraho nyine turashyamirana cyane turi ku bitaro haza kubaho ko babumvikanisha ko urese basi duhitemo kimwe kimwe kuri buri muntu umugore yemera ko sijya gushyingura umwana Kayonza iwabo wase aho umwana yavukiye umugabo aravuga nawe yemera ko seke yazanye iri bujye mu modoka yacu yindi irimo seke twakoresheje irimo umurambo twagera iwe tugahita tuyisubizana yayiguriye agacinjiro kwa Kikayonza biza kubaho kuza kubaga bagiye kujya gusinya kugira ngo dusohore umurambo umugabo arisubira aravuga ngo niduce Kigali ngo twateguye irindi rimbi twamushyinguramo ngo ntago byakunda ibintu bya siransi ni ubujiji nyine bw'abo bantu bombi bafite reka mbivuge gutyo no kumujinya mwinshi cyane asiranse ntagira bati ninde washyinga uyu mwana ninde wagize ibi ngibi nagashinyaguro muri rusange ku bujiji bw'ababyeyi babo bombi ariko cyane cyane ndavuga ntawe mbera ariko isi nyine ni ubujiji bw'ababyeyi bombi cyane ariko isi ninjije imbi cyane kuko ntago wakumva ukuntu umwana yaje turamwambitse dufashe gahunda yo kujya kumushyingura izi saa arimo baramushinyagurira none se ko mu gihe atarakoreye agisida batajyaga bamamagara bamubaze ngo waraye he cyangwa uri hehe rero ibyiza bareka tugashyingura umwana kuko twabiteguye twamuteguriye twamara kumushyingura ibyaho bakazihabyikurikira by'amasiransi nitwa Nzabarimana Abdurahamani nkaba ndi umukozi wa Gamba Business Group akaba ari njye kontabure twagize rero ikibazo haba impanuka apfiramo umuhungu apfa ikomereka abantu benshi umwe ararapfa witwaga Clinton ubu rero tukaba twaje aha ngaha duri hano ku bitaro by'ibyumba aribyo tumaze iminsi turi kurushaka ukuntu twaza kumushyingura kampani kwateguye uburyo bwo kumushyingura dutegura ibisabwa byose nk'abakozi bakoranaga dushaka amamodoka dukora ibyo twagombaga gukora byose nka kampani nk'umuntu twakoranye ngo tumushyingure neza ariko tuza kunanizwa na se w'umwana avuga ko ngo ashaka amakontara y'akazi ngo ashaka amafaranga yakoreraga ngo ashaka kumanza kwishyurwa ngo nyuma ngo umwana akabona gushyingurwa ngo niba atari ibyo ngo kampani iramutse imushyinguye ngo ntiyabona amafaranga ntiyabona iki tumusobanurira ko ibyo bintu byose twamaze atapfa yo gushyingura umwana ibindi ko bifite procedure binyuramo niba kereye n'umwavuga kuko azamumuha ibintu byose bigakurikiranwa ku buryo byagenda neza umugabo arakomeza aratugora ariko uyu munsi ubu turashima Imana ko ubuyobozi bwa polisi budufashije ikibazo kikaba kirangiye neza bakabumvikanisha bakaba bagiye kuduha umurambo impungenge turazifite kuko hari abari bagiye kukiriye batubwira ko bagira ikibazo cy'umutekano muke bararwana ariko ubuyobozi bwabo bwatwijeje ko twizeza umutekano hariho umujyanama waho w'akagari turi kumwe nawe visi perezida abajyanama yaho yatwijeje umutekano atubwira ko na gitifu w'akagari n'ubuyobozi
bwa karere nabwo ruze kuba buhari ko nta kibazo turuze kugira twebwe ko nta kibazo dufite urumva dushaka icyo dushaka ro gushyingura kugira ngo umukozi mugenzi washe kingurwe neza nta kindi kibazo cyo dufite ka tugende turabwizeye ubuyobozi ntago buza bubeshya twizeye ko ruze kugenda neza kandi nabwo aramutsabaye ikibazo twakiyambaza ubuyobozi muri make umwe mu bayobozi b'inzego zibanze nawe yakomeje ashimangira ko ibiri gukorwa n'uyu mugabo ariwe Nsanzimana Emmanuel bitakagombye kuba yashyira indamu imbere ngo ahubwo yakagombye kuba yareka uyu mwana agashyingurwa maze ibindi ari bumwe baravuga by'amafaranga bikazakurikiranwa nyuma nitwa Tubarushimana Denis nzwe umudugudu wa Kabuye akagari ka Gikaya umurenge wa Nyamirama akarere ka Kayonza ahangaho ko naje mpazanywe bampamagaye ku kibazo cy'umwana bita Clinton witabye Imana azize impanuka kubera ko ababyeyi be bari bananiwe kumvikana mu gushyingura umurambo mama w'umwana akavuga ko agomba kujya gushyingura umurambo se w'umwana ati nanjye ndajya gushyingura umubiri w'umwana wanjye bibi impaka ndende muri make haje kuza amasirikare yabiri twana naye itwayiraje hari haruguru aho twari turaho baducumbikiye aho twari ducumbikiwe hari haruguru ibi ntakagubya kagombye gukorwa nk'abantu bafite umuntu muri makeya yatazira impanuka basize imbere y'amafaranga ya assurance batanga icyo kintu gisa nk'icyabacimbinanishije ni mu gihe twakubutse muri aka karere ka Gicumbi uyu murambo nyakwigendera ugiye kuba washyingurwa mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kayonza dore ko twanagerageje kuvugisha se wa nyakwigendera ariwe Nsanzimana Emmanuel maze atubwira ko ntacyo yavugana natwe gusa kugiraga ngo uyu murambo nyakwigendera ushobore kuba wajya gushyingurwa muri aka karere nabyo bikaba byatwaye amasaha agera kuri abiri aho umuyobozi wa polisi ya Gicumbi ariwe wagerageje kuba yabumvikanisha maze biza kurangira bahisemo ko uyu mwana ajya gushyingurwa muri kariya karere Remy Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda Gutema ibiti bitarera cyangwa kudasazura amashyamba ni bimwe mu byagiragaho ingaruka ku baturage bafite amashyamba mu murenge wa Rukomo ho mu karere ka Gicumbi aho ubutaka bwatembaga byinshi bikangirikiramo ubundi hambere tutarasazurirwa amashyamba abaturage twajyaga dutera tugasanga duteye ibiti byinshi kandi ntidutume byera tubisarure byabyara imbaho cyangwa se wenda byabasha gukora indi mirimo itandukanye nuko twebwe twasaruraga ugasanga tuyitemye biteze tukabitemamo mishingiriro ndetse tukaba twanabigurisha n'abatwika amakara ariko bitarera ugasanga nta musaruro uhagije twabonagamo amafaranga ntago yabonekaga kurumva twasaruraga ibiti biteze kandi amafaranga baduhaye kora ko yabaga ari make ntabe yakemura ibibazo byacu dufite mu rugo nk'abaturage muri rusange bakeneraga ibiti bikuze ngo babe bashaka nk'ibyo kubakisha ugasanga ibiti byaratemwe cyangwa se ugasanga nk'umuntu aje ashaka ibiti byo gukoresha indi mishinga ugasanga ibiti byarangijwe ugasanga hamwe biri gushibuka ugasanga ahandi baratemye mbese ugasanga ntago bimeze neza bitewe n'uko abantu basaruraga amashyamba bimeze nk'ibitari muri gahunda byabaga ibyo tubonye nk'umuntu ushaka ibiti agira ngo ajye kubyubakisha cyangwa se agira ngo abikoreshe ikindi gikorwa kuko yasangaga ibiti twarabisaruye biteze twabigeragamo igihombo mu gihe twakabonye amafaranga uwo mushoramari akaba yajya kubishakira ahandi turera akaba ari hajya gushakira ibiti kuko twebwe twabaga twarabisaruye biteze amafaranga ubwo twabaga duhombye amafaranga akitwarira abandi ubu dufite ibiti byiza kandi duteganya ko mu gihe kizaza ibiti bizabyara umusaruro mwiza kuri twebwe kuko ibiti bigiye kuzazamuka bibyara imbaho nibimara kubyara imbaho urumva ko umuturage ufite iryo shyamba azaba abonye umusaruro uhagije kubera gutema ibiti biteze amasuri amazi amanuka ku musozi akamanura amasuri none ubutaka bukanigendera ngaruka nuvuga ngo niba ubutaka buducitse kandi ubwo ari butunze bya biti ntibizongera gukura n'inzara ikaba nyinshi kubera ko n'ubundi n'ibiti bidakuze ntituzabona uko tugurisha ari umunyeshuri wajyaga kwiga twenda twatemaga tukamutangira nabyo ntibiba bikibonetse ibi byaje guhinduka ni nyuma y'aho amashyamba yose ashaje asazuwe n'umushinga Green Gicumbi mu bikorwa byawo byo kongera ubushobozi abaturage aho baturiye kuri ubu ngubu uko tubona kuko batereye ibiti neza kuri metero bazi nibuze ku buryo bitandukanye bizakura ibyo umuntu yifuzamo akazabibona reba amafaranga umunsi bizera tugasarura amafaranga azaboneka Rurangwa Felix ni umukozi ushinzwe amashyamba mu mushinga Green Gicumbi avuga ko
gutema amashyamba ateze byari igihombo ku muturage ndetse n'akarere muri rusange. Tuza gusazura amashyamba ahangaha hari hari ikibazo cy'umusaruro kandi n'isuri kabije. Ko mwabonye imisozi twasazuye imeze neza kandi ibiti rwose birakura ku kigero gishimishije. Uretse rero umusaruro ikindi akamaro k'aya mashyamba nuko n'amashyamba n'ubundi afata umwuka wa karubone, umwuka tuzi ko wangiza ikirere hagatuma habaho imihindagurikire y'ibihe. Kuvuga ngo aya mashyamba turayasazura turage tukabigisha bagahindura imyumvire kandi bakanamenya ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe. Niba na poto imwe y'amashanyarazi igera mu Rwanda yageze amadolari agera ku ijana aramutse avuye mu mashyamba y'abaturage urumva agaciro byaba bifite. Ni ukuvuga ngo igihombo nuko byavaga mu mahanga. Ayo mafaranga yose twajyaga twayasigaga mu bihugu by'amahanga. Ariko turamutse ayo mafaranga tuyaguze tukagura ibyo biti ibyo bikenerwa biva ku mashyamba tukabigura ku muturage w'umunyarwanda, urumva ko mu by'ukuri ubukungu bw'umunyarwanda buriyongera ari nako ubukungu bwa leta bw'igihugu muri rusange bwiyongera. Mu myaka icumi ishize uburemere n'ingaruka zikomoka ku mihindagurikire y'ibihe zagiye zirushaho kwiyongera by'umwihariko imyuzure ikabije, amapfa, inkangu, kugabanuka ku musaruro w'ubuhinzi ariho umushinga w'igicumbi uzamara imyaka itandatu wita unakemura bimwe mu bibazo biterwa n'ingaruka n'imihindagurikire y'ikirere muri aka karere. Janvier Kabanzi, BTN TV, Muntara y'Amajyaruguru, Rwanda.